Icyaha cy'ubusambanyi nagira hano Nyamirambo ngasanga hatuwe n'abaragusa, ntabwo mukira ku rudodo ngasanga hatuwe n'abasambanyi gusa, ubwo atarege ko rwetse amukinisha ukundi nkaba n'ingateganya bwo kwisa umuryango w'abayeceniwe. Turabizi mwe mubifata nk'umwanda, ntabwo muzi yuko biba bibareba. Iyo turirimba tuba duhanura, maze mukatwumva, bityo mukadukwena. Ntabwo muzi yuko biba bibareba. Wenda uyu mwanya ndimo si unkwiye, yewe nagakwiye kuba ndi mu mwanda, ariko ntibikwiye, twihesha agaciro kuko n'ubu ngubu ndimo kuririmba. Wenda uri kumva ndimo kujujura, ariko urabizi urimo kubyumva, nanjye ndabizi ko byitwa kurwana maze guhanura mu gace k'iwanyu. Uba uri kubyumva ukabiseka cyane, ndagusaba utuze, nawe uri kukumva. Abafurika turwanire indamuko, maze ab'abahanga barwanire ikamba. Abana b'indezi turwanire banana, maze ab'abahanga barwanira bike. Ibigoryi cyane bihugira mu guseka, maze tw'abahanga dushaka ibyo gusekwa. Abana tubyara bari kutubaga, iyi si dutuye mbona ifite akaga. Ndabizi amagambo mvuga afatwa nk'umwanda, ariko rimwe muzabona ko yaba n'ibicanwa. Yubatse ibirindiro ku mitima yanyu, niyo mpamvu usanga mutwibazaho cyane. Hip hop yacu n'ubuhanuzi bwacu, nubwo idakunzwe ariko burya ngo irumvwa. Abamemba banjye dukundana cyane, abo ngabo bose bahigwa bukware. Big Mose yahinduye forme, maze ubu muhuye wabona ari dog. Imbwa mo Amaganya akato. yanjye nirwo rukingo rwawe, kandi murabizi rumeze nka dose. Umwihariko wanjye mfite nuko ari njyewe ubwoba mutuze ndabatwaza. Ubutunzi bwanjye nubwo butagutunze, ariko urabizi ko ntajya nguhoza. Kugusaba Ndabizi maniga. amagambo mvuga afatwa nk'umwanda, ariko rimwe muzabona ko yaba n'ibicanwa. Isi yose kweli yibasiye njyewe, ariko yasanze nahisemo bici. Ndacuranga kisi amabebi misi yakatiye kwikiri agahaba disi. Akava mu N'abavandimwe byaha. banjye ni karine yanjye, daddy wowe ndeba ameze nka dog. Ibyishimo byanjye bihora no hafi, kuko murabizi nahisemo kwisi. Abafite ubwenge bambona nka bini, nahinjije cyane zibona ndi shishi. Shit. Ibyishimo byanjye ni nk'iby'amabiye ari mu mashyuza, ibyo murabizi. Murabizi. Jamaica charge amabiba akavumera, niyo mpamvu usanga duhora polisi. Ibyishimo by'amaniga n'amabuno y'abasita, kandi nagutuza twe dufashe iyo gahunda. Gahunda. Iduka mujyane amafone muyajyane, maze nawe utuze dukore kuri bwombwa. Bwombwa. Abasore nkamwe muhorana chance, ubuzigame bwanyu bukagwa no mu mwobo, niyo mpamvu usanga dukotoza birenze mu gihe cy'igabana bakadupfura ubwanwa. Kubera izo Ubukene mpamvu. ndota ndabona amakungu dusinyira ibyacu, ibyo murabizi. Iyi si dutuye. Sinzi ibiyituye, mbona ibituro ndetse n'amatungo. Wenda turatuye ariko ntidutuje, mu mitima yacu harimo ibituro. Ukwiye umutuzo mwava iyo mitungo urimo kurata, iyo upfuye barajyana. Yewe. Muri kumva arapa birenze, n'abari kumwumva babona ko barenze. Muzi ku nkeke ariko mutuzi, kuko murabizi gisihima abashinze. Hahirwa batwumva bakaduseka cyane, kuko batagakwiye guha agaciro renge. Turimo kurwana duhangana n'aba bari kutujyana aho tutazava, ndavuga aho mumva. Oh, ngo barimo gushaka ko dupfa maze dutuye bagasiga batuye, ntabwo bazi uko isi dutuye ntawe uyicuza, ariyo ibacuza, maze nabo bakageraho bagatuza. Nyita shiti big maniga, unavuze ko ndi umwanda muri rubanda, nabwo ntabwo waba uvuze nabi. Nunyura ku bantu bakakwita imbwa, wowe uzahita ukomeza wigendere. Nugera hirya uhindukire mu buryo bwo kwanga agasuzuguro, babwire yuko nabo ari ba girlfriend bawe. Icyo nabwira amashumi n'amaniga yanjye n'uwo umwanya, ibyanjye bizarangira wibagiwe ibyawe. Nubwo gutanga ubutumwa ari ukubutangira ubusa, mba mbona mu mitwe ari vide. Shit big.